Sasa rero ngira ngo murabizi, ngejeje izo mu mipangu, hari ibintu ntajya nkinisha, bro, ndetse nanga n'umuntu umenyera bene aka kageni. Hari urwana bita Kidi, ni urwana rw'uruhanzi, nabonye rwararirimbye indirimbo yarwo rwise ngo Bruce Melody. Ni indirimbo nziza. Wa playing in the wrong, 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 wrong person. Izina ry'Imana. Mbashaka kwiha. Pe, ariko uru rwana rwakoreshejemo voice yanjye, bro. Wacyana we, ndagira ngo nkumenyeshe ko mu masaha 24 urwo ruririmbo ngomba kurusiba, ndagaswera mama. Nshobora gusaba ikintu kimwe kumara n'ikindi kintu nzongera kugusaba mu buzima bwawe. Kumva ndakubaha, urabizi, ariko iki kintu kimfashemo, ntuzongere kunyita urwana, man, ntuzongere kunyita icyana. Ubu niba kumpa support nyine bizana no kunsuzugura no kunyita amazina, no kumva njyewe umbabarire kabisa, sibyo? Nta muntu ndasuzugura, ntabwo ndagusuzugura, kuva nzanapfa nta n'umuntu nyine wumvishe ngo nsuzuguye. Ariko kumfata ukanyita icyana, kumva amazina yanjye ari kurangamuntu banyita Shema Kusayi Diaby, mu mazina yanjye y'ubuhanzi ni Kidi Mufasa. Njyewe ntabwo ndi urwana. Kuva niba support izana n'agasuzuguro, wayireka. Ku indirimbo nyine batayikunda nkasohora indi, nayo batayikunda nkasohora indi, ariko nyine ntunyite ngo ndi urwana. Kuva ntabwo umubyeyi wanjye yatwise amezi 9 nyine ngo abyare urwana. Njyewe banyita Kidi. Mbabarire, ndabigusabye kubera uyu munsi, mbabarire pe, ntuzongere kunyita urwana, kandi mbikuye ku mutima. Kuva nakwandikiye ngo tubikemure inbox, ntiwansubiza. Kumva rero nahisemo kubizana nawe ahantu wabizanye. Ndakubaha, kuva nyenda gufurenga kubera ko nkunda ibintu byawe, ariko ikintu ugomba kumenya, njyewe ntabwo ndi urwana.